wizeye Yesu uranesha. Igihe cyose wizeye Yesu uva ku rwego rumwe ukajya ku rundi. Iyo wizeye Yesu, Yesu ajya abihindura kuba bishya. Yesu ajya abihindura kuba bishya. Yesu ajya abihindura naho byaba binuka, naho byaba byaratukuye, Yesu arabihindura. Imana itugirire neza. Ngo barangije barabacyaha, barangije barabatuka, barangije barabamwaza, barangije barabasebya, barangije sha barabasebya, babavugaho amagambo, barabasebya, barababwira bati ubundi mwakererewe muri he, ntimukaze gutesha umutwe abantu, twebwe tuba twizindukiye twaje gusenga. Imana itugirire neza. Ngo ariko aba bantu bari bamara amashi, aba bari bahetse iki kirema bari bamara amashi. Umva nkubwire ngo dore ikintu bahise bakora. Dusome ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwa Mariko, ibice byaho ni bibiri. Ibice byaho ni bibiri. Imana yacu ishimwe cyane, icyubahiro ni kibi cy'Imana. Turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Nuko hahise iminsi, Imana y'amahoro itugirire neza. Reka duhere ku mutwe w'ijambo kugira ngo uze kubyumva neza. Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane. Imana itugirire neza. Ijambo ry'Imana umurongo wa mbere haranditse ngo nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu, bimenyekana yuko ari mu nzu, benshi bateraniye aho buzura inzu, barenga no mu muryango. Nuko ababwira ijambo ry'Imana. Haza abantu bane bahetse ikirema, ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu buzuye, basambura hejuru y'inzu baringaniye n'aho ari. Bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema. Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya! Imana yacu yamamare cyane. Dusomye ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane. Imana itugirire neza. Yesu akiza ikirema cyari gihetswe n'abantu bane. Wumvishije iyi phénomène yari iri hano, Imana y'amahoro itugirire neza. Bigaragara yuko iki kirema cyari gihetswe n'abantu bane, mu yandi magambo cyari gikomerewe ubuzima cyari kirimo, cyangwa situation cyari kirimo yari situation ikomeye cyane. Imana itugirire neza. Umva ikintu gihetswe, umuntu ahetswe n'abantu bane, icyo kirema. Imana itugirire neza. Kubera iki? Uburema, Bibiliya ntabwo itwereka niba uyu murema yari umumama cyangwa yari umugabo cyangwa yari umukobwa cyangwa yari umusore, kimwe cyo yari umuntu. Imana y'amahoro itugirire neza. Kandi yari afite ikibazo cy'uko yari aremaye. Uyu murema rero ngo yari ahetswe n'abantu bane. Ni nka kwa kundi bakubwira ngo umuntu afite ikibazo cya kindi cy'ingutu, kimwe kitashobora gukemuka, kimwe kitashobora kuvaho. Imana itugirire neza. Uyu nawe rero ngo cyari ikirema, ngo ariko ngo gihetswe n'abantu bane. Abantu bane urumva ukuntu bangana, bari bahetse kino kirema, ngo barakizana ngo bizeye ko Yesu ari buze gukora ibikomeye. Yesu rero ngo ari aho ngaho i Kaperinawumu, ngo bazana, ngo abantu benshi baraza buzura mu nzu, ngo ndetse ngo bagera no mu muryango. Urumva uko abo bantu banganaga, bari benshi. Imana itugirire neza. Ndagira ngo nkubwire, Yesu agiye gukorera mu kwizera kwawe. Ukwizera uzanye gusenga rino joro niko kwizera Yesu agiye gukoreramo, ahagurutse ibyari bimaze igihe byaranze guhaguruka ku buzima bwawe. Uko kwizera uzanye niko Yesu agiye gukoreramo, akuremera igitangaza mu buzima bwawe, amateka ahinduke mu izina rya Yesu, aguhuze n'umugisha wawe, uhure n'amasezerano yawe, uhure n'ukuboko kwiza gukomeye kw'Imana. Imana Imana yacu ishimwe cyane, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ngo arangije rero, ngo aba bantu ngo bari benshi bicaye imbere ya Yesu, haleluya. Ngo barangije ngo buzura mu muryango, hahandi waza ntubone n'aho umenera. Hari ukuntu twajyaga twicara mu cyumba cy'amasengesho kugira ngo abantu bicare, bigasaba yuko bigasaba gusutama. Imana y'amahoro itugirire neza. Bigasaba gusutama, umwe akicara mu maguru y'undi. Urumva abantu bari benshi cyane, barabyiganaga mu buryo butangaje. Imana y'amahoro itugirire neza. Ariko noneho ngo aba bagabo, aba bantu bazana iki kirema, ngo bakihagera ngo babwira abantu, barabinginga bati: "None mwaretse tukanyuraho, ko dufite umurwayi urembye? Mwadufashije." Imana y'amahoro itugirire neza. Mwadufashije, mwatuyambye. Imana itugirire neza. Haleluya. Amen. Mwatuyambye mukadukorera akageste, ko dufite umurwayi urembye, tukamwihutana tukamushyira Yesu akamukiza, ko uyu muntu arembye. Ngo barangije ngo bazana imishiha, ngo barababwira batumva sha, mushakire n'ahandi. Imana itugirire neza. Natwe twaje gushaka Yesu di, twaje kumushaka. Nimwicare mutegereze, mujye inyuma y'abandi cyangwa mubyihorere, murashaka kudutanga. Imana y'amahoro itugirire neza. Ni uko nguko mu buzima abantu bajya bavuga ubuzima bwawe, bakabuvuga ngo igihe wasengeye, bakabuvuga ngo ari kuriya, igihe yasengeye ntabwo ajya asubizwa. Ni ukumubona buri gihe ahora na Bibiliya mu kwaha, ahora azenguruka, ahora agenda. Ngo rero ngo babwira aba bantu, barababwira ngo nimureke kwibonekeza, natwe turi hano twaje gushaka Yesu. Ndagira ngo nkubwire, Yesu ntabwo ajya akangwa na biracitse. Yesu areba umutima uje umushaka, Yesu areba umutima uje umukeneye, umutima uje ukeneye Yesu. Ntabwo byitwa ngo waje kare. Aha ushobora kuza kare ariko umutima wawusize mu rugo. Ushobora kuza kare ariko kwizera kwawe ari guke. Ushobora kuza ku kare ariko muri wowe ufitemo kwitotomba. Abangaba rero bo baje bavuga ngo byanze bikunze ikibazo cyacu aragikoraho. Haleluya. Amen. Baje bavuga ngo ikibazo cyacu aragikoraho, byanga bikunda aragikoraho. Haleluya. Ikibazo cyacu byanga bikunda Yesu aragikoraho. Hahirwa umuntu waje gusenga rino joro avuga ngo Yesu byanze bikunze arankiza. Hahirwa umuntu waje gusenga rino joro avuga ngo Yesu byanze bikunze arampa akazi keza k'umugisha. Hahirwa umuntu waje gusenga rino joro avuga ngo Yesu byanze bikunze arabohora urubyaro rwanjye, abana banjye abaha ubwenge mu ishuri, abana banjye abahe kumva, abana banjye abahe igikuriro, abana banjye abahe imbaraga, abana banjye abazamure. Hahirwa umuntu waje gusenga avuga ngo ndabizi byanze bikunze rino joro Yesu arampa gutwita. Ayizonima shando wiribirifa, Yesu arampa gutwita byanze bikunze. Uwo muntu waje yamaramaje akavuga ngo sindi buhave atampaye umugisha. Hari umugabo witwa Yakobo, ngo yigeze ahura na Yesu, ngo ahura na marayika w'Imana, ngo ijoro ryose barakirana. Yakobo ngo arahishurirwa, amenya ko, haleluya, ngo amenya yuko ngo iryo joro yakiranye na marayika. Aha izo ni mashando wiribirifayi. Ngo amenya ko yakiranye na marayika, arangije aravuga ngo niba namenye ko nakiranye na marayika, byanze bikunze ntabwo nshobora kumurekura atampaye umugisha. Ngo barakirana ijoro ryose, barakirana, Yakobo yanga kurekura marayika. Ngo abona ibintu birakaze, ngo marayika ngo akora ku mutsi w'inyonga ry'itako, ngo arawuregura wa Yakobo. Yakobo aravuga ati nushake n'akaguru gace, namaze kukumenya. Marayika ngo aramubwira ati wandekuye wa mugabo we. Ngo bageza mu rukerera, marayika aramubwira ngo wandekuye. Yakobo atumva ntabwo nakurekura utampaye umugisha. Kirazira kikaziririzwa, ntukaze mu iteraniro ngo urivemo utahakuye umugisha. Ntukaze gusenga ngo uhave utabonye mu maso. maso h'Imana. Ntukaze gusenga ngo have ukuboko kwiza k'Uwiteka kutagukozeho, ntukahave. Ayiwe, haleluya! Ngo Yakobo abwira marayika, aramubwira atumva: "Marayika we, ntabwo nshobora kukurekura. Never, never, ntibishoboka, ntabwo nakurekura. Iri joro sindi buve muri iri teraniro, yewe no gusinzira sindi businzire, no guhunyiza sindi buhunyize. Sinava hano hantu utampesheje umugisha." Ngo bugeze mu rukerera, marayika abaza Yakobo ati: "Witwa nde?" Yakobo ngo aramubwira atumva: "Nitwa Yakobo." Yo bisobanura umuriganya. Ariko Imana yacu ishimwe cyane, haleluya! Imana ishimwe. Aramubaza ngo: "Witwa nde?" Undi aramusubiza ati: "Nitwa Yakobo." Marayika aramureba, aramubwira atumva: "Ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo wiswe Isiraheli, kubera yuko wakiranije Imana n'abantu, warangiza ukanesha." Haleluya! Yo, ntabwo ukitwa Yakobo ukundi. Icyampa iri joro nawe Imana ikaguhindurira izina. Icyampa iri joro nawe Imana ikaguhindurira izina, Imana ikaguhindurira amateka, Imana iguhindurira izina. Imana y'amahoro ishimwe. Hari igituma ntamwara iyo mpagurutse nyishaka. Iyi niyo Mana uhereye kera itareka abayishaka. Yabesi akimara kuyireba yamwaguriye imbago, Mefibosheti mukura i Lodebari, mushyira ku isahane y'ibwami. Yarababeshye wababwiye yuko uyishaka ukamwara, yarabashutse, ntibinashoboka kuyubaha ugashyirwa hasi, ukitwa izina rishya ritavuye mu miryango, ukaba papa w'amahanga, ukitwa mama w'amahanga, kuko wayubashye. Bakakwitiranya babona ugenda, bakagira ngo usa nabo nta n'amahuriro, bakisiga amavuta ya butike za hano ku isi, ntibamenye ko si ukwaha amavuta ya butike zo mu ijuru we. Bagatungurwa uri hejuru yabo, bakaba ku birenge byawe we. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane, haleluya! Ngo aramubaza ngo: "Witwa nde?" Undi aramusubiza ati: "Ndi Yakobo." Marayika aramubwira atumva: "Ntabwo ukitwa Yakobo ukundi, wiswe Isiraheli, kubera ko wakiranyije Imana n'abantu kandi uranesha." Haleluya! Wakiranyije Imana n'abantu uranesha, haleluya! Umva nkubwire, kwizera kwawe ufite rino joro niko kugiye kugukorera igitangaza. Kwizera wazanye muri iri teraniro, uko niko kugiye kuguhagurutsa. Birashoboka, nta kintu kinanira Imana. Birashoboka, Yesu aracyakora. Birashoboka, Yesu aracyabamba amahema. Birashoboka, Yesu aracyica umwaku. Yesu aracyakuraho uburetwa. Kuba barakuroze icyo ntabwo ari ikibazo. Kuba barakuroze icyo ntabwo ari ikibazo. Kuba umaze igihe nta rubyaro, icyo ntabwo ari ikibazo. Kuba umaze igihe upfusha ubukwe, icyo ntabwo ari ikibazo. Haleluya! Nta kintu na kimwe kinanira Yesu w'abami. Nta kintu na kimwe kinanira Yesu w'abami. Birashoboka ko wamara igihe upfusha ubukwe, birashoboka ko wamara igihe ufite amadeni, birashoboka ko wamara igihe ufite ibibazo, birashoboka ko wamara igihe urira, birashoboka ko wamara igihe abantu baragutaye, abantu barakuvuyeho. Ariko ndagira ngo mvugane nawe, Yesu wabambwe ajya ahindura ibihe. Yesu iyo yahageze asiga abikemuye. Yesu iyo yahageze asiga kumaza umubabaro. Yesu iyo yahageze asiga kumaza agahinda. Yesu iyo yahageze asiga acecekesheje abazimu, asiga acecekesheje imiraba, asiga acecekesheje abarozi. Yesu iyo yahageze arategeka. Nari mvuze ngo Yesu agutegekere. Haleluya! Maya, thank you, God bless you. Imana iguhereze umugisha. Yesu agutegekere, umugisha uboneke ku buzima bwawe. Yesu agutegekere rino joro. Imana itegeke akazi k'umugisha kaboneke kuri wowe. Imana itegeke uburinganire. Uburinzi buboneke kuri wowe. Imana itegeke igitangaza cy'Imana kikubeho in the name of Jesus. Haleluya! Yesu ajya ategeka, Yesu ajya ategeka, Yesu ajya ategeka. Ibidashobokera abantu, ku Mana birashoboka. Ibidashobokera imiryango, kwa Data birashoboka. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Yesu ajya ategeka, Yesu ajya ategeka, Yesu ajya ategeka, Yesu ajya ategeka. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ahara marira bahahinduye umunezero, ahara marira wahahinduye umunezero. Haleluya! Reka nkubwire, Yesu ni rubasha. Nta muntu, iyo wizeye Yesu, igihe cyose wizeye Yesu uratsinda, igihe cyose wizeye Yesu uranesha, igihe cyose wizeye Yesu uva ku rwego rumwe ukajya ku rundi. Iyo wizeye Yesu, Yesu ajya abihindura kuba bishya. Yesu ajya abihindura kuba bishya. Yesu ajya abihindura, naho byaba binuka, naho byaba byaratukuye, Yesu arabihindura. Imana itugirire neza. Ngo barangije barabacyaha, barangije barabatuka, barangije barabamwaza, barangije barabasebya, barangije sha barabasebya, babavugaho amagambo, babavugaho amagambo, barabasebya, barababwira bati ubundi mwakererewe muri he? Ntimukaze gutesha umutwe abantu, twebwe tuba twizindukiye twaje gusenga. Imana itugirire neza. Ngo ariko aba bantu bari bamara amashi, aba bari bahetse iki kirema bari bamara amashi. Umva nkubwire, ngo dore ikintu bahise bakora. Imana y'amahoro itugirira neza. Ngo basize abandi bavuga amagambo. Yo, dore umurokore wamaze kwisobanukirwa, ntabwo yemera ko abantu bamufataho ijambo, ntabwo yemera ko abantu, ntabwo atinda ku bamufasheho ijambo, ntabwo atinda ku bari kumuvugaho, ntabwo atinda ku bari kumusebya, ntabwo atinda, ntabwo abatindaho, ntabwo abatindaho abari kumusebya, ntabwo abatindaho abari kumuvuga, ntabwo abatinda. Oya, witinda ku bari kukuvuga, tinda ku Mana mwavuganye, tindana na Yesu mwavuganye. Abo bakuvuga barimo baravuga ariko Imana yavuze kera, barimo baravuga ariko Imana yakuvuzeho bataravuga. Imana y'amahoro ishimwe. Imana yakuvuzeho bo bataravuga. Umva mama, Imana yakuvuzeho bo batari bavuga. Ni ukuri, Imana yakuvuzeho kera. Tindana n'Imana, tindana na Yesu. Imana y'amahoro ishimwe. Tindana na Yesu, tindana n'Umwami, tindana na Kristo. Iyo utindanye na Kristo araza agahindura ibihe. Iyo utindanye na Kristo araza agahindura amateka. Iyo utindanye n'Umwami. Ngo barangije ngo bakora ikintu gikomeye, ngo bavuga, ngo basiga abandi bavuga amagambo, ngo basiga abandi bitotomba, ngo basiga abandi bari kubasebya, basiga bari kubavuga nabi, ngo babaca inyuma. Haleluya, haleluya! Ngo babaca inyuma sha, ngo baca inyuma, ngo basiga amagambo ababwira ngo ntibazashaka, basiga amagambo ababwira ngo ntibazabyara, basiga amagambo ababwira ngo ntibazabona akazi, basiga amagambo ababwira ngo ntibazakomera, basiga amagambo ababwira ngo ntibazakira uburwayi, basiga amagambo ababwira ngo bazapfa, basiga amagambo ababwira ngo bazamwara, basiga amagambo ababwira ngo bizabacanga, basiga amagambo ababwira ngo bizabayobera. Ayo magambo barayasiga, ayo magambo barayarenga. Basiga amagambo ababwira ngo uwo murwayi azapfa, ayo magambo barayarenga. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo bizere Imana, baravuga ngo uko byagenda uko ariko kose, nubwo abantu bavuze ko uyu murwayi azapfa, ariko twebwe twizeye Imana. Hari Imana yavuze ngo umurwayi azabaho. Nubwo abantu bavuze ngo uzapfa ntacyo wimariye, ariko Imana yaravuze ngo uzakimarira, yaravuze ngo izakuzamura, yaravuze ngo izakugeza kure, yaravuze ngo izaguteza intambwe, yaravuze ngo izakugirira neza. Ayiwe labini foshando wiribirifa. Ngo ayo magambo barayarenga mama, ngo barayarenga, barenga ayo magambo, barenga, barenga, barenga abarozi, barenga imitego, ngo barenga karande, ngo barazirenga, ngo baratambuka, ngo barapfumura. Imana itugirire neza. Ngo barazenguruka. Haleluya! Umurokore wisobanukiwe sha, umurokore wisobanukiwe. Umva mama, umurokore wisobanukiwe, iyo abandi byanze warisobanukirwa agatera intambwe. Abandi byanze arisobanukirwa agatera intambwe. Byayoberanye watera intambwe. Haleluya! Watera intambwe. Icyubahiro tugihereza Imana, Imana yacu yamamare. Ngo barasenguruka, ngo basiga abandi bahuze, barihugiye mu magambo. Imana itugirire neza. Ndagira ngo mvugane nawe, izere Imana, izere Kirisito. Umva nkubwire, uyu mugoroba niba udafite no kwizera, ndagusengeye Imana iguhe kwizera. Niba udafite ibyiringiro, Imana itugirire neza. Ngo barazenguruka baca inyuma, ngo baragenda bajya hejuru y'urusenge y'iyo nzu. Ngo barangije ngo bapimiranya n'aho Yesu ahagaze, ngo bakuraho ibati. Haleluya! Ngo barapfumura. Bibiliya iravuga ngo barapfumura. Umurokore wisobanukiwe asiga amagambo akajya gupfumura. Iri joro nawe waje gupfumura, iri joro waje gusenga, gupfumura. Imana itugirire neza. Ngo barapfumura, ngo basiga amagambo, ngo basiga abantu bavuga amagambo, barayarenga, urusaku bararurenga gusa. Ariko Mana, ariko hagize umuntu mvugira ngo amena, hagize umuntu mvugira ngo amena cyane. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ngo basiga amagambo, ngo barangije barapfumura, ngo bamaze gupfumura ngo bakuraho ibati, ngo bamanura. Ariko Mana, ariko Mana, Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo barapfumura. Imana ishimwe. Ngo barapfumura. Hayi befodrere enima kutayamando shando wiribirifa. Imana y'amahoro ishimwe. Ngo barapfumura, ngo bapimiranya n'aho Yesu. Umurokore wisobanukiwe, abandi bavuga amagambo, akajya gupfumura, akajya gupfumura sha, agasenga, agapfukama, agashinga ivi, agahamagara Data wa twese, akavuga ngo: "Mana, wambwiye ko uzantabara, wambwiye ko nazakorwa n'isoni, wambwiye." Haleluya! Ngo barangije barapfumura, ngo bamanuriramo umurwayi wabo. Yo, ngo bagiye kubona ngo aho Yesu ahagaze, ngo agiye kubona ngabona umurwayi ngo aramanutse n'imbere ye, ngo ba yo. Bibiliya iravuga ngo Yesu ngo arebye kwizera kw'abo bantu, arebye kwizera kw'abo bantu, ngo areba umurwayi aramubwira atumva sha, ibyaha byawe urabibabariwe. Iri joro ntuve imbere ya Data, pfumura mpaka ubonye Imana, pfumura mpaka Imana igutabaye. Babandi b'inyuma bahoze bababwira ngo muzaseba, bizabacanga, bagiye kubona babona wa wundi bavuze ngo ntabwo azakira, babona arimo arashima Imana, arimo ababwira ngo namwe ab'inyuma. Hareruya! Imana y'amahoro itugirire neza. Yo ntireba nk'abantu, yo ntireba nk'abantu. Iri joro Imana y'amahoro igiye kugukuraho urubwa. Iri joro Imana y'amahoro igiye kugukuraho igisuzuguriro. Iri joro Imana y'amahoro iguciriye inzira, igutabaye abanzi bawe bahuze, igutabaye abanzi bawe bahuze, abanzi bawe bari mu magambo, bahuze, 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 hari ibyo bahugiyemo. Uwiteka aragutabaye. Uwiteka agutabaye abanzi bawe bahuze. Uwiteka agutabaye abanzi bawe bari mu magambo, bari mu matiku. Aho niho Uwiteka agutabariye, aho niho Uwiteka akurengeye, aho niho Uwiteka aguciriye inzira, aho niho Uwiteka agukuyeho ikimwaro n'igisuzuguriro. Akira kugirirwa neza n'Imana mu izina rya Yesu. Nari mvuze ngo Data gutabaye bose bahuze, bose bahuze, bose bahuze. Wakiriye gutwita, wakiriye gutwita bahuze, wakiriye kubyara bahuze, wakiriye akazi bahuze, bose bahuze. Data aragutabaye. Abanzi bawe bose bahuze, abarozi bakurogaga bose bahuze, Data aragutabaye, Data aragutabaye. Bose bagize gute? Bahuze. Umva mama, bose bahuze, Data aguciriye inzira bose. Haleluya, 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 haleluya! Data aguciriye inzira. Akira kugirirwa neza n'Imana, Imana ibishimire. Bose bahuze, Data aragutabaye. Bose bahuze, Imana iguciriye inzira. Bose bahuze, Imana igukuyeho umwaka. Habwa umugisha n'Imana. Mwakire neza ijambo ry'Imana, ntabwo ntinda. Amen. Imana ibagirire neza, umugisha w'Imana ubabeho. Imana igutabaye bose bahuze. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Bose bahuze.